Habiringi abantu barabahemukira ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni kandi amenya neza yuko adafite n'umujugunya mu kidendezi amenya neza yuko adafite umuntu uri bumuhakazi amenya neza yuko adafite umuntu uri bumuzanira amazi yo kunywa amenya neza yuko adafite umuntu uzamujyana kwa muganga amenya neza yuko adafite uzamwerekeza yabyaye neza yuko na muntu wo kumurera uhari amenya neza yuko nawo kumwumva mu bupfubyi bwe amenya neza yuko nawo kukumva mu bupfakazi ariko ndagutangariza yuko Zaburi nshya Yesu nashimwe bakozi b'Imana bene data muri Kristo Yesu aho muherereye hose ku mpande z'isi mu migabane y'isi muri Afrika ku mugabane wa Aziya ku mugabane wa Amerika ndetse n'umugabane w'Uburayi amahoro y'Imana bane namwe nge rero tuvugana nge ubasuhuza amazina yanjye ni Ntagazwa Imana Valentine ntuye Kigali ndi umumama ufite abantu munani abahungu batandatu n'abakobwa babiri Yesu aduhana umugisha ndanezerewe cyane rero umwanya mwiza nk'uyu nguyu kuri iki gicamunsi kuganira namwe ku ijambo ry'Imana ku Zaburi nshya Imana ishimwe ni ikinyamakuru nkunda cyane Zaburi nshya Imana ijya ihaduhera imbaraga ikoresheje abakozi babo batandukanye kandi nanjye ndumva ngiye kumwe muri abo ngabo tugiye gusangira ku ijambo ry'Imana reka dusome ijambo ry'Imana bene data mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice byaho bitanu turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo w'umunani dusome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo handitse uravuga ngo Yesu akiza umuntu maze imyaka 38 amugaye hanyuma y'ibyo haba iminsi mikuru y'abayuda nuko Yesu ajya i Yerusalemu kandi i Yerusalemu bugufi bw'irembo ry'intama hariho ikidendezi mu ruheburayo cyitwa pedesida cyariho amabaraza atanu muri ayo mabaraza hari abarwayi benshi barimo impumyi n'ibirema n'abanyunyutse bari bategereje ko amazi yihinduriza kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akajya muri icyo kidendezi agahinduriza amazi nuko umuntu wabanzaga kujyamo amazi yihindurije niwe wakiraga uburwayi abone wakiraga indwara ye iyariyo yose hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38 Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye aramubaza ati mbese urashaka gukira umurwayi aramusubiza ati databuja simfite umuntu unjugunya mu kidendezi iyo amazi yihindurije nkiza undi antanga kumanukiramo Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe ugende muri ako kanya uwo muntu arakira yikorera uburiri bwe aragenda amena Habiringi abantu barabahemukira ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni wowe n'ujyuhemuka kandi n'ukoza isoni habwa ikuzo mana yacu kokurabikwi yerere wowe n'ujyuhemuka kandi n'ukoza isoni habwa ikuzo mana yacu kokura arikwiriye shimwa Yesu umucunguzi shimwa mwana yamutanze shimwa nawe mwuka wera wamutumenyesheje shimwa Yesu umucunguzi shimwa mana yamutanze shimwa nawe mwuka wera
wamutumenyesheje turavuga ishimwe ryawe turavuga imbaraga turavuga imirimo iyo twakubonye turavuga turavuga ishimwe ryawe turavuga imbaraga turavuga imirimo iyo twakubonanye uwiteka imana ikomeye imana y'imbaraga imana y'ubutware imana y'ububasha imana y'ubushobozi mu izina rya Yesu Kristo w'Inazareti umuririmbyi usiye umwuka wera araririmba aravuga ngo abiringiye abantu barabahemukira ngo ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni ariko arangije aravuga ngo wowe ntabwo ujye uhemuka kandi ntabwo ukoze isoni arangije aravuga ngo ntabwo ujye uhemuka ngo kandi ntabwo ukoze isoni uwiteka imana ndagushimiye kubera ko kuri uyu munsi wa none nanjye ndahamya neza kutajya uhemuka ndahamya neza kutajya ukoza isoni kuba kwiringira ngo nta n'umwe uzakorwa n'isoni ngo kereka ava amasezerano nta mpamvu ndagushimye kuri Imana imenye uko tumeze le tout est gestire fore grome chesine mine ya contraire ndagushimye ku muntu wese ugiye gukurikirana iri jambo uwiteka nyiringabo kuzabureba uko ameze le refoje sine mine ya akari baniramo gukira icyaga icyo ari cyo cyose akariboneramo gukira indwara iyo ari yo yose akariboneramo ubutabazi akariboneramo ihumure akariboneramo amahoro le refoshe sine mini ya sikare grome ibyari byarananiranye akabona igisubizo cyabyo ibyamurushyaga n'ibyamugoraga akabona ubutabazi ukamworohereza mu izina rya Yesu ni muri ubwo buryo rero senze ngirana imagazano nk'umwana wawe nyiringabo imana data wa twese jambo ryawe ryo rirera kandi refore grome rirejejwe ahubwo nsenze n'inginga imana kugira ngo ubane nanjye aka kanya uba ari wowe unkoresha uba ari uvugira muri jye uba ari ukorera muri jye jambo ngiye gusoma cyangwa amaze gusoma ngiye gusobanura marayika w'imana amanuka asobanurira imitima y'abaryumva mu izina rya Yesu mwuka w'imana yerekeze baraga z'Imana ziri fore grome zikore imitima igiye kuryumva mana ndagushimiye ko ari abantu bari bamasigiye bari ku kidendezi mana muri jambo ukaba ugiye kubahagurutsa ubwo bari bategereje ubutabazi batabufite ubwo bari bategereje jesirimini ya kware grome cyabarengera ariko bakategereza abagaheba ariko ndagushimiye ko uzirekwiriye urakoze Yesu yemerera rero ubane nanjye musobanuzi mukuru ab'umwuka wera imbaraga z'Imana zimanukire muri jye kuko kwiza kw'Imana kubane nanjye muri iri jambo kandi sengeho turi kumwe muri studio mugaragu wawe jesirimini ya kware grome kugira ngo nawe iri jambo rimufashe muhere umugisha muri uyu murimo akora wo kwamamaza ubutumwa bwiza abona igihemba kiri mu isi kandi na nyuma yo kukurwa mu isi azabona ubugingo bw'iteka mpere umugisha umuntu wese ugiye kuntega amatwi kugira ngo izina rye rihabwe icyubahiro muri we mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen Yesu nashimwe bene data ndirimbye uri ndirimbo yo guhimbaza Imana cyangwa se gushimisha Imana yo kuramya se Imana kubaramyi ivuga ngo abiringiye abantu barabahemukira ngo ndetse babahanga amaso ngo bakabakoza isoni ariko umuririmbyi ararimba ngo weho ntabwo ujye uhemuka ngo kandi ntabwo ujye ukoza isoni Yesu nashimwe cyane uyu muririmbyi yarari mu bihe byiza byo gusenga hanyuma arahishurirwa ayishurirwa n'umwuka w'Imana guhimbaza Imana ayishurirwa n'umwuka w'Imana jesire fore grome kuramya Imana arangije yitegereza mwisi yitegereza aho yavutse yitegereza mu bavukanye yitegereza mu nshuti yitegereza mu bavandimwe yitegereza mu baturanyi yitegereza mu bantu yagiye yiringira cyangwa biringirwa n'abandi asanga arabagiye bahemukirwa asanga abantu bagiye bakozwa isoni Imana itugire neza cyane hari ukuntu umuntu ajya asezerana n'undi wajya kusanga ugasanga gukojesha isoni hari igihe umuntu akwiringiza ikintu ukagitegereza ukakibura le tout est gestire fore grome kubera ko
mu mwana w'umuntu hari igihe umurage atanga isezerano ariko kuzarisoza bikamunanira cyangwa si yanarisohoza akarisoza uko atari tanze ariko Imana ishimwe Jesire fore grome ko ari Imana itagihemuka kandi ko ari Imana itagikoza isoni umuntu yagutiza umwambaro yakureba wambaye waberewe utambutse usa neza akabwira mugenzi we ati reba sha urabona ukuntu kiriya gitenge cyanjye kimubereye urabona ukuntu iriya kote ryanjye rimubereye iyaba ryari rye ariko Imana ishimwe kubera ko nabwe igidukoza isoni haleluya nabwe igidukoza isoni nabwe igidukoza isoni hey umuririmbyi arakomeza aravuga ati si ibyo gusa akomeza kuramya Imana aravuga ngo shimwa Yesu umucunguzi haleluya ngo kandi shimwa nawe Mana yamuduhaye ngo shimwa nawe mwuka wera wamutumenyesheje Imana ishimwe cyane hari ikintu cyari giteye kugira ngo abwire Imana ayihimbarisha ari amagambo ayihimbarisha ari amagambo umuntu wahimbye uri ya muririmbyi akamuramisha Imana Imana yo mwijwi muho mugisha kandi mu amahirwe yo gukomeza kuramya Imana kandi sawo gusa ahubwo mwifurije no kuzagira muri rwa rurembo ahazahora yiramye iteka Imana ishimwe cyane kuko twamaze kumenya ko hari abantu bazayamiriza muri iyi si ariko mwijuba atazamuri cya gitaramo Imana idutaba ariko umuntu wayihimbye akuzura umwuka wera akayimurikirwa akayiririmba tukaba uyu munsi natwe idufasha Imana izamuye kwa muri cya gitaramo ahazahimbaza Imana iteka dusomye rero ijambo ry'Imana dusomye ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Yohana muri bine bice byaho bitanu uhereye ku murongo wa mbere ukageza ku murongo w'icyenda tusanzemo amagambo y'umuntu Imana itatubwira uwo ari we ntabwo Bibiliya itubwira izina ry'uyu muntu nanubwo Bibiliya itubwira niba ari umugabo nanubwo Bibiliya itubwira niba ari umugore ntabwo itubwira niba ari umusore ntabwo itubwira niba ari umukobwa ariko mu bwenge bwanje mfite sanga uyu muntu yari afite imyaka yo gukura yarakuzemo kuko yarageze ngo mu myaka 38 Bibiliya yatubwiye ngo ubu burwayi yarabumaranye imyaka 38 nanubwo Bibiliya itubwira nimba ubu burwayi yarabuvukanye nanubwo itubwira ubu burwayi bwaramufasha afite imyaka ingahe tuteje sire fore grome icyo Bibiliya itubwira bene data iratubwira ngo yarabumaranye imyaka 38 twasomye ijambo ritubwira ngo hari mu minsi mikuru y'imitsima idasembuye i Yerusalemu Yesu nawe yari yagiye muri iyo minsi mikuru i Yerusalemu ahangaha ngo hari bugufi bw'irembo ry'intama kandi bugufi bw'irembo ry'intama ngo hari ikidendezi ngo mu ruheburayo ngo cyitwaga petesida le tout je sire fore grome aha hantu ni hahandi ni muri ya marembo 12 Nehemiya yagiye gusanisha n'abagenzi biwe Imana ishimwe Mani habwe icyubahiro ijambo rijya ari inyubaka kandi rikamfasha ngahita amenya yuko Uwiteka z'ibyanjye nagira ngo ubwire ngo mwene data uri kunyumva uyu munsi umenye ko Yesu az'ibyawe uyu murwayi Bibiliya yatubwira ngo yari ahamaze igihe kirekire kandi ngo hari amabaraza atanu ngo aya mabaraza atanu ngo yari ariho abarwayi batandukanye yari ariho abanyunyutse yari ariho abacumbagira yari ariho abapfuye amaso yari ariho abarwaye kanseri yari ariho abarwaye umutima yari ariho abarwaye umugongo yari ariho abarwaye umutwe yari ariho abarwaye ibikanu yari ariho abarwaye gatuza yari habamugaya amaguru hari harimo abarwayi bifu harimo n'abarwayi b'uburyo butandukanye Imana ishimwe niko Bibiliya itubwiye hari habarwayi batandukanye aba barwayi batandukanye ngo nta kindi bari bategereje ngo ukuntu ngo ayo mazi yajyaga yihinduriza kuko twasomye ijambo ritubwira ngo rimwe na rimwe ngo marayika w'Imana ari we Yesu ngo yajyaga amanukira muri icyo kidendezi imbaraga z'Imana zikiza imbaraga z'Imana zibohora imbaraga z'Imana zihumanura imbaraga z'Imana zibatura le fore grome ngo zajyaga zimanukira muri aya mazi ngo amazi ngo akihinduriza ngo yamara kwihinduriza ngo hanyuma ngo abantu ngo bakabyigana birohamo twasomye ijambo rivuga ngo umuntu wabanzaga kujyamo akabanzamo bwa mbere agatangamwa abandi ngo niwe muntu wakiraga
bishatse kuvuga ngo uwagiragamo ubwa kabiri cyangwa gatatu yarobaniraga ubusa. Uyu munsi ronda kwinginze ntuze kurobanira ubusa mu nzu y'Imana. Ntuze kurobanira ubusa mu muri mukora. Hari abantu bajya barobanira ubusa bagakora, bakabwiriza, bakaririmba, bakadiakona, bagakora igipasiteri ariko barobanira ubusa kubera yuko badakora nk'uko Imana ishaka. Ubundi hari gukorana n'Imana, hari no gukorera Imana. Ese ukorana n'Imana cyangwa ukorera Imana? Yesu nashimwe. Turobanira ubusa rero mu muri mukora. Turobanira ubusa mu pasteli. Turobanira ubusa mu budiakoni. Turobanira ubusa mu buririmbyi. Turobanira ubusa mu binyamakuru bitandukanye uhora ubwirizaho ubutumwa. Yesu nashimwe. Uharanire kugira ngo uyu muri mukora uzawugororwe ugeze mu gihugu cyo mwijuru. Kuko ingororano zo mwisi zo n'abapagani baraziturusha. Bafite amazu, bafite amamodoka meza, bafite abana beza, barashyingiza, Imana yarabateye bashora imizi, ibyo bakozeho byose bibabera byiza hafi muri bo. Ariko ubugingo burabahishwe. Ntakiro byakumarira ubaye urobanira ubusa, ngo abageragamo hageze mundi barobaniraga ubusa. Imana itugire neza cyane. Ikindi gice ashaka kubabwira cy'abarobana, uyu muntu rero ngo we ntiyari afite umuntu umujugunyamo. Ngo ya marayika w'Imana yamaga kumanukira muri icyo kidendezi, ngo amazi akihinduriza, ngo wajyagamo mbere y'abandi, uwo bagafite umujugunyamo, uwo bagafite imbaraga zo kwijugunyamo, nguwo ngo niwe wakiraga indwara ye iyariyo yose. Mbese nubwo yabageze kuri finali akagira umuntu umujugunyamo ngo yahita agakira. Nubwo yaba ari sida yarabaye ikirenga yarakiraga. Nubwo yaba ari kanseri yarakwiriye umubiri wose cyangwa yaruzuye amaraso yose, uwo muntu ngo yarakiraga. Imana itugire neza cyane. Nubwo yari kuba ari ikirema atabasha kugenda ariko akagira ubwo bushobozi bwo kujugunywa muri icyo kidendezi imbere y'abandi, ngo yahagurukagamo kizi. Imana ishimwe. Uyu muntu rero twasomye w'imyaka 38 ntabwo yari afite umuntu umujugunyamo. Ntabwo yari afite umuntu umujugunyamo kidendezi. Yesu nashimwe. Ntabwo twamenya nimba uyu muntu ari abavandimwe baje bakamujugunya ku kidendezi. Ntabwo twamenya nimba uyu muntu wende yarageze igihe cyo kutara atararemba cyane, nimba arashoboye gusodoka kandara akagera kuri iki kidendezi. Ntabwo biri itubwira uburyo kiyahageze. Icyo biri itubwira, itubwira ko yari amaze imyaka 38 afite ubu burwayi, afite ubu bumuga. Ariko bibiri katubwira yuko yari ari kuri iki kidendezi ategereje nk'abandi, ariko adafite umujugunyamo. Reka nkubwire bene data, mbabwire inshuti z'umusaraba wa Yesu. Birababaza cyane kuvuka mu muryango ukomeye, ukarwara ukaremba ntugire ukuvuza, ukaba imfubyi ntugire ukwitaho ngo akurihire. Birababaza cyane kugira abavandimwe ntibakumenye. Birababaza cyane kugira inshuti mukabana mu bihe byiza, mu bihe by'akaga n'amakuba bikakuvaho, abantu bakagushiraho. Birababaza cyane kubura umuntu wiyambaza. Birababaza cyane kubura umuntu ubwira ngo ngegura umpa amazi yo kunywa. Birababaza cyane kurangiza kwiga warize urushye, warize ugowe, ariko igihe kikarangira ukabona diplome yawe ukabura akazi, ukabura ukujugunyamo. Bwacya mu gitondo ugasanga uwo mwiganye urusha amanota, urusha ubwenge, wafite akazi keza. Kubera ko afite ugira gute umujugunyamo. Imana itugire neza cyane. Biragoye cyane, biragoye cyane kubyara ukabura ukuzanira n'igikoma kandi bahari. Biragoye cyane kubyara abana mu muryango ukabura n'ukubaza ngo ese abana bameze bate kandi uzi ko umuryango uhari. Birababaza cyane. Yesu nashimwe. Birababaza cyane kwisiga ukisanga cyangwa ukizengurukaho udafite umuntu uri kubwire ngo amakuru ki. Birababaza kuryama nta muntu uri buze kukubwira ngo wabyutse uti. Birababaza cyane bene data. Birababaza cyane kugira ikibazo ukabura kukibwira ngo aguhumurize cyangwa kugira inama y'uko witwara. Ni ibintu bibabaza cyane. Imana idutabare cyane. Ariko hari ikintu kimwe ijambo rimwe twasomye rivuga ngo Yesu ngo amubonye ngo amenya ko amaze igihe kirekire arwaye. Yesu
ngo ahagese arebye mu barwayi bose bahari kuri ayo mabaraza atanu mu barwayi batandukanye ngo amenya neza yuko uwo murwayi amaze igihe kirekire arwaye kandi amenya neza yuko adafite n'umujugunya mu kidendezi amenya neza yuko adafite umuntu uri bumuhakazi amenya neza yuko adafite umuntu uri bumuzanira amazi yo kunywa amenya neza yuko adafite umuntu uzamujyana kwa muganga amenya neza yuko adafite uzamwerekeza yabyaye neza yuko na muntu wo kumurera uhari amenya neza yuko nawo kumwumva mu bupfubyi bwe amenya neza yuko nawo kukumva mu bupfakazi Yesu azi neza ubuzima urimo azi kuri imfubyi azi n'urugendo rw'ubupfubyi azi n'uburyo ubabariramo azi n'uburyo ujye ugira ibibazo ukabura ubitura ngo akuruhure azi uburyo ki wize bikugoye bikuvuna amanywa n'ijoro ariko uyu munsi ukaba udafite akazi Yesu tuteje sire fore grom azi uburyo uruhiye muri icyo gihugu arabizi abandi bazi kukize abandi bazi kwageze yujya abandi bazi ko umwana wa kwaruna kazamutse yahitinze ubwageze mu burayi ubwageze muri amerika ahantu haba imiti ahantu haba amafaranga ahantu haba ubutunzi bakabazi ko nta kibazo ariko Yesu azu umuruho wikoreye muri icyo gihugu urimo Yesu azu uburwayi ufite nubwo uri muri icyo gihugu Yesu azu uburwayi ufite nubwo uri mu bantu Yesu azu uburwayi ufite nubwo uri mu bantu Lele foshe sinimini. Yesu azi ikibazo ufite cy'umugongo. Yesu azi ikibazo cy'ayo maguru ufite. Yesu azi uburibwe ufite bwa munda. Yesu azi uburibwe bwa kanseri ufite. Yesu je sire fore grome tuteje sinimini. Azi neza igihe umaranye ubwo burwayi. Azi neza igihe umaranye ako gahinda. Azi neza igihe umaranye ubwo bupfakazi. Azi neza igihe umaranye ubwo bupfubyi. Azi neza ubwo burwayi udashobora kubwira abagenzi bawe. Ariko bukubabaza amanywa n'ijoro. Yesu abuze azi n'igihe ubumaranye Yesu azi yukurara inzara abandi bazi kurya Yesu azi uburyo kina ukwitaho nanukeneye kuzakwitaho lele fore grom Yesu arabizi ndetse nkubwire mwene data Yesu azi n'umubabaro ufite muri icyo cyumba cyawe ku gitanda uryama naho n'umugabo abantu bazi kufite umugabo abantu bazi kufite umugore Yesu azi umubabaro uhafitiye Imana ishimwe cyane Hallelujah. Imana irabizi. Imana izi uburyo uryama ntusinzire. Imana yabibonye. Yabonye kujya uryama ukabura ibitotsi. Yabonye kujya uryama ukabura ibitotsi. Ukabura amahoro. Yesu je sinimene ya tutere fore grome. Nagira nkubwire ngo mwene data. Yesu azi icyo kibazo cy'uburwayi bw'umutwe uhorana. Butajya bukira. Yesu azi neza ayo mavi yawe kuyarwaye. Yesu azi neza re fore grome. Azi ko ufite ikibazo cy'ubwa buva ku badayimoni. Yesu arabizi. Yesu arabizi. Uyu muntu ngo yarahamaze igihe kirekire. Ntabwo yari afite umuntu umujugunya muri iki kidendezi. Ariko ngo icyo gihe kiragera. Njya nkunda kuvuga ngo iminsi iba myinshi. Ariko igahimwa n'umwe. Uyu munsi hari abantu baguhaye amasezerano ntibayasohoza. Hari abantu baguhaye ibyiringiro ariko ntiwabibona. Barakubwira ati nutwiringire. Tuzagukorera ibi bizagenda gutya ariko birangira baguhemukiye birangira babivuyemo ndetse nibana kumenyesha icyatumye babivamo uyu munsi Yesu aza abantu bakugambanira refore grome ushora kuri kwibaraza ryo kugambanirwa abantu bakicara bakagucurira ina bakicara mu masaro yabo bakamera nkuko bakoreye Yeremiya bakavuga ngo ni muze Yeremiya tumukubitishe ururimi Yesu aza abantu bari kugukubitisha ururimi bakukubitisha ururimi Yesu arabasi arabibona Yesu aza abantu bari kugucukurira inzobo Yesu aza abantu bari kuvuga ngo wa siwe wabona Yesu aza abantu bari kureba nimba wabyutse cyangwa wapfuye Yesu aza abantu bari kureba nimba ugiye gukorwa n'isoni cyangwa zitari bugukore Yesu aza abantu bari kugutega imitego itandukanye kandi azi n'abantu bakugirira neza azi n'abakunzi bawe bakwifuriza ibyiza Yesu arabasi Mani shimwe cyane. Hallelujah. Ngo arangije ngo aramusubiza. Aramubaza ati urashaka gukira. Urashaka gukira. Yesu yarabizi ko abishaka. Ariko aravuga ati uyu muntu nkwiriye kumubaza nimba ashaka gukira. Birakwiriye yuko utera intambwe yo kwegera Yesu.
Imana irashaka gutera intambwe yo kwegera Yesu. Uyu murwatari intambwe aramubwira ati ndabishaka. Ariko arangije aramubwira ati simfite unjugunyama nubwo mbishaka. Iyo amazi yihindurije marayika kiyamanukiramo abandi bantangamo. Uyu munsi hari abantu bagutanze mu majyambere. Uyu munsi hari abantu bagutanze mu mashuri meza. Uyu munsi hari abantu bagutanze mu gukira indwara. Uyu munsi hari abantu bagutanze mu gukora ubukwe. Hari abagutanze kubaka ingo. Lelefo hari abagutanze mu kubyara. Uyu munsi hari abantu bagutanze mu gikundiro bakunzwe cyane. Imana itugirire neza cyane. Uyu munsi hari abantu bagutanze mu kumenya kuvuga neza no kuvuga amagambo bakanayadekora neza, bakayashakira dekorasiyo bakumvikana. Ariko najya nkubwire ngo Yesu wawe nawe akugezeho. Yesu akugezeho. Kandi uko akugezeho nta muntu ubizi. Uko akugezeho nta muntu ubizi. Nta murwayi n'umwe wari uri hariya, nta murwaza n'umwe wari uri hariya wiyumvishaga ko uyu muntu azabona kivurira. Nta muntu wayumvishaga yuko azava hariya. Bari bategereje ko azapfira bakamukura bajya kumujugunya. N'uyu munsi rero hari abantu bategereje kukorwa n'isoni, hari abantu bategereje kumwara, hari abantu bategereje ko ibyago n'amakwa bikugeraho, hari abantu bategereje kupfusha, hari abantu bategereje kupfa ukindutse. Imana itugire neza cyane. Hari abantu bategereje kumva induru zavugiye iwawe. Hari abantu bategereje kumva urugo rwawe rwasenyutse. Hari abategereje kumva abana bawe babaye mayibo, basinze n'abasambanyi n'abanywatari. Hari abantu bategereje kureba ugenda wambaye ubusa ukinze urushyi ku kibuno, niko bajyaga bavuga ngo imyenda yaracitse. Hari abantu bategereje kubona bagusohoye mu nzu bakwirukanye. Hari abantu bategereje kubona abana bawe batiga. Ariko ndagutangariza yuko nubwo babitegereje, Yesu aje mu buryo batazi. Yesu aje mu buryo batazi. Reka nkubwire ngo aha abantu bagutegerereje yuko uzakorerwa n'isoni. Kuri rya rembo, kuri rya baraza umaze kwigihe, Yesu niho aje agusanga. Imana itugendeza cyane. Haleluya. Kubera ko Imana ireba nk'Imana, abantu bakareba nk'abantu. Kandi imigambi y'Imana ni myinshi kuri twebwe. Imana ishimwe. Nubwo urwaye, nubwo unaniwe, nubwo urushye, nubwo umaze kumva gusenga, umaze kubihaga, nubwo wica urambagizwa ukabengwa, nubwo wubakana ibyemere, nubwo ntacyo udakora ngo ubone amahoro iwawe ntuyabone, nubwo ukora kugira ngo ugere aho ugera bikanga, ariko nagira ngo ubwire ngo Yesu araje. Hari irembo, amarembo ngo yari 12. Yesu ngo yinjirira mu irembo, ntabwo yayinjiriyemo rimwe yose. Yesu yinjiriye mu irembo ryari ngombwa ko uyu muntu ari butabarwe. Uyu munsi njye kugubwire ngo inzira z'Imana zirenze ibihumbi, ndetse hari uwavuze ngo zirenga imyenge ya supaneti. Uyu munsi hari inzira Imana igiye kunyura mutaruzi. Uyu murwayi ntabwo yarazi uburyo azatabarwa. Uyu murwayi ntiyarazi inzira bizanyuramo. Ntabwo uyu murwayi yarazi ko azava hariya. Uyu munsi naye hari ahantu uryamye ku ibaraza ubona utazava, ubona bitazemera, ubona ko bitazakunda. N'abakurebye, n'abakunyuzeho, n'abakuri iruhande bakabona ko bitazemera. Ariko nagira ngo nkubwire ngo Yesu aje mu buryo budasanzwe. Yesu aje bitunguranye. Yesu anyuze mu nzira batakekaga. Yesu anyuze mu nzira nawe ubwo utakekaga. Yesu tuteje sini mini ya kware grome. Yesu anyuze mu nzira utatekerezaga. Aza kugukiza indwara, aza kuguha ibyo kurya, aza kukwambika, aza kugukuraho igisuzuguro, aza kugukuraho imikoro. Yesu araje. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye n'umuriro w'ijuru urimo. Kubera ko Yesu aje kunyura mu nzira abantu badatekereza. Nanjye Yesu bwaje kuntabara, aje kunyura mu nzira abantu batatekerezaga. Nawe Yesu aje kunyura mu nzira abantu batatekerezaga. Icyo ugomba kwiringira, n'icyo ugomba kwizera, ni kimwe, ni ukumenya ko Yesu aje kukugirira neza. Tugiye gusenga Imana. Ngo arangije ngo aramubwira ngo ikorere uburiri bwawe utahe. Mwene data, ikorere ubushomeri bwawe ubone akazi. Ikorere uburwayi bwawe ukire. Ikorere igisuzuguro ugire icyubahiro. Le foche siniminia. Le tute le fole grome contraire. Ne tute je siniminia sikare grome relevo. Nukuri reka nkubwire. Yesu aravuze ngo ikorere uburiri bw'ikibazo wari ufite utahe. Kandi ugende ufite kwizera yuko umwami Imana akugezeho. Imana ishimwe. Ngo bari baraho ngo batigeze bagira imbabazi zo kumujugunya mu kidendezi ngo bajye kumureba, babona yakize.
babonera hagurutse we atanyuze mu kidendezi inzira abandi batabariwe ntabwo ari uzatabarirwamo aho waruhanze amaso ntabwo ari Imana igiye kunyura uwo warebaga kumanywana nijoro si w'Imana inyuzemo oya wibabazwa nuwo guhemukiye wibabazwa nuwo kwanze wibabazwa nuwo kuvuze wibabazwa nuwo kugambaniye wibabazwa nuwicara kuroga wibazwa nuwicara gusebya kubera ko ari inzira Imana igiye kunyuramo kugira ngo ikurengere Imana ishimwe haleluya bazatungurwa no kubona igitangaza kikugezeho uyu mugabo niba ari umugabo niba ari umugore niba ari iki uyu muntu w'Imana ngo nta kwizera yarafite yagira kwizera bera amenye ikigiye kuba ngo arajira mbuga ngo simfite unjugunyamo bivuga ngo nta nubwo ari yamenye Yesu wariwe ntabwo yaranamuzi iyo mumenya mbuga ati mwigisha Yesu nkiza haleluya uyu munsi rero Yesu abereyeho ababi nabesa niyo mpamvu ajya atinda kutugirira nabi kuduhana ibihano ugakora ibyaha gaceceka ukivura gutagaceceka ukanabikora n'umurimo gaceceka cyangwa se ukaba utarigeze kumenya Imana ariko Imana ikanaceceka ugasambana ugahirwa ukibugahirwa ukagambana ugahirwa ukaroga gahirwa ariko Imana ifite umunsi gukeneyeho haleluya ifite umunsi gukeneyeho bishatse kuvuga iki rero ntabwo turi hano kugira ngo tubwirize abamaze gukizwa gusa ahubwo turi nano ku bantu bataramenya imbaraga ziva mu Mana izarizo turangaha kubwo umuntu wese utaranamenya Imana kugira ngo umenye imbaraga ziva mu Mana birashoboka ko umuntu utabonye uyikubwira ariko uyu munsi urayumvise wumvise ko ari Imana inyura mu nzira umuntu utatekerezaga birashoboka ko uyu munsi waruhanze amaso ku muryango waruhanze amaso ku mugabo wawe wavuga ati none ko dutandukanye nzabahone none ko uyu mugabo yanywera yose nzaba abana nzabarira gute Imana idutabare uyu munsi wavuga ati ku muryango wanyaze bizagenda gute ese ko ndifubye bizamira gute ko ndi umupfakazi bizamira gute ese ko ndwaye nta bushobozi nana mitiweri bizagenda gute ko amashuri agiye gutangira na muntu urangwa ara mu biganza bizagenda gute ntabwo igisubizo ari cyawe igisubizo yese arakizanye Imana itugiye neza cyane Yesu abereye mwiza abamutegereza bose. Tegereza Imana mwene data uyirindire ku ibaraza uriho. Igiye kunyura mu nzira abantu badatekereza ndetse nawe ubwawe udatekereza. Ndetse nawe unyumva wumvise iri jambo utarizera umwami nk'umukiza wawe. Uyu munsi wa none wakire Yesu nk'umwami n'umukiza ajya akora ibikomeye. Iyo wemeye kumwakira mu bugingo bwawe ibintu byose abihindura bishya. Imana ishimwe cyane. Imana iragutabara. Imana irakurengera. Imana irakurwanirira. Aha abana abantu bari bagutegeye ntibahakubonere. Kandi byari bikugoye bikuruhije uwiteka akabihindura ibyoroshye. Ibyari imisozi imbere yawe akabyitsa bigahinduka amataba. Imana itugiye neza cyane. Tugiye gusenga Imana. Ntabwo nzi ikibazo umaranye iminsi. Ariko icyo nzi cyo ni kimwe hari uburwayi umaranye igihe. Hari uburwayi bukuruhije. Hari uburwayi bukurembeje hari ibibazo bikuruhije hari uruvugo rukuruhije hari ubukene bukuruhije ndetse biranashoboka yuko uruhijwe n'ibyaha nabyo bikakugaragaza nk'umurwayi uri ku kidendezi nyemerera uce bugufi wemere kwakira umwami Yesu nawe unyemerera uce bugufi wemere guhindukira ukura amaso ku bana b'abantu nawe wemere guca bugufi wizera imbaraga z'Imana reka dusenga Imana Uwiteka Imana ikomeye Imana y'imbaraga Imana y'ubutwari Imana y'ubasha n'ubushobozi mu izina rya Yesu Kristo mu mbaraga z'umwuka wera mu butwari bw'Imana igira neza ndi imbere y'ubwiza bwa Uwiteka Imana nyiringabo kubw'ijambo maze kuma reka rigere neza mu mitima y'abaryumva le toute je sire fore grome che sine mini ya contraire grome rigira umumaro wo gusenya no kurimbura ibyari bibakoronje bidafite umumaro kandi iri jambo ribyutsa bari bari ku gisasiro cy'uburwayi ribyutsa abarwaye mu nda ribyutsa abarwaye ibihaha ribyutsa abarwaye kanseri ribyutsa abarwaye imigongo ribyutsa abarwaye indwara zo mu maraso n'izo mu ruhu ribyutsa abarwaye
indwara refore grome zo mu mitsi ribyutse abarwaye indwara zo mu magufa ribyutse abarwaye indwara zo munda mu izina rya Yesu Kristo mu izina rifite imbaraga buri murwayi wese imyaka amaranye uburwayi ameza amaranye uburwayi ibyumweru amaranye uburwayi imisa amaranye uburwayi amasaha amaranye uburwayi nyemera yakire gukira mu izina rya Yesu kiganza cy'Imana gikiza kimugereho ijambo ry'Imana rimugereho rimubyutse ku gisasiro cye ne tuteje sire fore grome chesini mini ya kontrere kanda bari barushye n'abari baremerewe imitwaro yabo yibature mu izina rya Yesu bari bishwe n'imibabaro bari bishwe n'agahinda bari kwibaraza ry'imibabaro n'agahinda bari kwibaraza ry'upfubye n'upfakazi gahinda kabwo bubikabishe abari kwibaraza ry'ubushomeri abari kwibaraza ryo kuvugwa abari kwibaraza ryo kugambanirwa abari kwibaraza ryo kunegurwa abari kwibaraza ryo kubengwa lele fore grome n'abari kwibaraza ryo kujya gusenyuka kw'ingo zabo abari kwibaraza ryo kubura amahoro abari kwibaraza ry'imanza abari kwibaraza le fore grome ry'ibigeragezo bitandukanye mwami Yesu uko wagiye le fore grome ukinjira muri rirembo ukagera kuri uyu murwayi ukamenya ko amazi igihe kirekira rwaye kandi ababaye warangiza ukamukiza akikora uburira gataha ndakwinginze mwami wanjye Yesu kugira ngo bari kugera ku muntu wese uri bwumvira ijambo ryawe ikibazo yari afite ibaraza yararyamyeho uburwayi yararyamanyeho mana umuhe kwikora uburira bwatahe uvuga ijambo rimwe gusa utegeka arabona igisubizo urakoze Yesu ugize neza mana ndagushimiye ko ufite umugambi mwiza ku bantu bawe kandi ndagushimiye ko arabuje gukiza ndagushimiye ko ari abantu haye ibitotsi uwiteka nyiri ingabo ndagushimiye ko n'uyu wajya kujya mugonga ishuro nyinshi mu kwezi nawe umugiye neza mana ndagushimiye uyu muntu utari ufite amahoro yahaye kandi ndagushimiye ku bw'imirimo uje gukorera ubwoko bwawe urakoze uwiteka habwa icyubara kubwira ijambo mana umugisha n'abari buryumve ndetse n'umugaragu wawe twakuranye muri studio nawe umuhereza umugisha nawe umugirire neza urakoze rero habwa icyubara umukiza w'ubugingo nyemerera tuteje sire fore grome ufashe umuntu wese uzumva ubu butumwa kugira ngo buzagira ubumukura naho umushyitsa mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'ubuzima busanzwe azabona ubutabazi bw'Imana urakoze Yesu mbisenze nizeye kandi mbisaba Imana mu izina rya Yesu amena